ibihe byiza kuri mwebwe mwese mwahisemo neza mugahitamo gukurikira Imbaduko TV online. Uyu munsi rero tugiye kubagezaho inkomoko y'insigamigani yazize agatanda bazimu. Nge de Jean-Claude Mbarushimana, ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu mugani bace bagira ngo yazize agatanda bazimu bawuca iyo bumvise umuntu wagushije ishyano rishibuka hamwe n'iryahitanye undi, nibwo bagira bati nawe yazize agatanda bazimu. Wakomotse ku rupfu rwa Ndamutse ya Mitunga na Gahindiro ka Mibambwe na Rugaju rwa Mutimbo, urwimo rwa Rwogera hagati y'igihumbi kimwe na magana inani n'igihumbi kimwe na magana inani na mirongo itanu. Urwo rupfu rw'agatanda bazimu rwirengeje abo bantu batatu mu gihe gito, barwitiriye umuzimu w'umukecuru witwa Mitunga, yari umukobwa wa Cyirima Rujugira, akaba nyirakuru wa Gahindiro se wa Rwogera, akagira umwana umwe w'umuhungu witwa Ndamutse. Uwo mukecuru yabonye amaze gusaza cyane, yegura akabando ke ajya ibwami kwa Gahindiro, aramubwira ati nje kugusezeraho kuko nshigaje igihe gito ngapfa, nawe urareba ko nshaje. Maze rero mwana wanjye, dore mfite umwana umwe rukumbi, none ndamugusigiye, uramuhake nk'uko wampatse, ntuzamwice yewe ndetse ntuzanamunyage. Uzamutungisha ibyo musigiye azabisaziremo nk'uko nanjye mbisaziyemo, kandi rero nuramuka umunyaze uzamenye ko bitazakugwa amahoro. Gahindiro arabyemera ati ntabwo nzagira icyo mutwara, nzabigenza uko ubinsabye. Umukecuru aramushima, Gahindiro amuha inka aramusezerera arataha. Hashize igihe gito Mitunga arasaza, Gahindiro ajya kumuhambisha. Bukeye wa muhungu Ndamutse ya Mitunga yangana na Rugaju rwa Mutimbo. Rugaju yari umutoni wa Gahindiro cyane, barangana birakomera, ariko Mitunga yari yarihanangirije umuhungu we Ndamutsa ati uramenye ntuzababaze Gahindiro ubitewe n'uko wumvise ko namugushinze, kandi numubabaza nawe ntibizakugwa neza. Nuko bibaho, bukeye Gahindiro amenya ko Ndamutsa yangana na Rugaju, arabahamagara bombi bicarana mu nzu uko ari batatu, atumiza inzoga bayitereka hagati yabo, ahamagaza n'inka ebyiri nziza, maze arababwira ati mbahamagariye kubabaza ibintu rubanda babavugaho, numvise ko mwangana, nibyo? Bombi ntibirirwa bamurushya, baramwemerera bati turangana koko. Gahindiro ati ntimumbeshye, kandi koko narabimenye, dore abagaragu banjye n'abagore ndetse n'abana biciyemo ibice kubera mwebwe, bamwe banga Ndamutsa banganira Rugaju, abandi bakanga Rugaju banganira Ndamutsa. Ati mbese ikibi nabagiriye gituma mushaka ko urugo rwanjye rusenyuka ni ikihe? Baraceceka babura icyo bamusubiza. Ahamagara Rugaju ati harya Rugaju, ntuzi ko Ndamutsa atuva indi imwe? Undi ati ndabizi. Arongera ati ntuzi ko nyogokuru wanjye Mitunga yansigira ajye ngo sinzamwikira umwana cyangwa ngo munyage? Rugaju ati nabyo ndabizi. Gahindiro ati kuki rero umwanga kandi ibyo byose ubizi? Undi ati nuko na wanyanga. Gahindiro ahindukirana Ndamutsa ati ntuzi ko nkunda Rugaju kuruta bose? Ndamutsa ati ndabizi. Undi ati kuki wanga icyo nkunda? Ndamutsa ati nuko nacyo kinyanga. Bamaze gusubiza batyo, Gahindiro ati noneho rero nabahamagaye kugira ngo mbunge, maze inzangano zanyu muzifashe hasi, muve hano mundahiye ko mutazongera kwangana. Ati sinshaka ko mumbwira icyo mupfa, ahubwo ndashaka ko mubana, mwaramuka mubyanze nanjye nkabanga. Ubwo ahamagaza za nka zombi, imwe ayiha Rugaju ati dore inka y'ikiru nguhaye ku cyaha Ndamutse yakugiriye, indi ayiha Ndamutsa ati nawe ngiyi inka nguhaye y'icyaha Rugaju yagukoreye, ngaho twinywere inzoga tuganire, ariko mumaze kundahira ko muretse inzangano zanyu. Rugaju abwira shebuja ati warampaye urankiza umara Gahinda, none nanjye sinkwiriye kukagutera. Ati kuva ubu ndetse kwanga Ndamutsa mba nkuroga,
kandi nshimye n'iyi nka y'ikiru umutangiriye. Niwongera kumva ko nakomeje kumwanga, uzanyage mbe umutindi ndetse ari byo uzanyice. Gahindiro abaza ndamutsa ati wowe se urabivugaho iki? Undi ati nyagasani singiye kukubeshya mba nkuroga. Nanga Rugaju kandi sinshobora kungwa nawe. Ndetse ye urebe ko mwanga koko. Nanga Rugaju, nanga n'inka y'igaju, nanga ikivugwaho igaju, ari ibyo nanga n'imbwa y'urutamo. Rugaju koko ndamwanga pe. Ndetse n'inka wampaye kugira ngo utwunge yihera undi, njyewe sinshaka kungwa nkawe. Gahindiro yumvise ayo magambo ya ndamutsa ararakara, ariko arumirwa ashengukira mu nda gusa. Rugaju aramubwira ati nubundi kwangana nawe niwe byaturutseho singiye, kandi nawe urabyiyumviye. Barasohoka barataha. Hashize iminsi Gahindiro atanga ndamutsa baramwica. Nuko ngo bamari kwica ndamutsa, umuzimu wa mitunga ngo atera Rugaju kugira ngo amuhore ko yamwiciye umwana. Aterura Rugaju amukubita hasi, abantu barahurura, bamwe bati ni mugiga, abandi bati ni igicuri. Abapfumu b'impangu bararagura bati ni mitunga wamuteye. Bashaka insinzi, bazana inka z'ibitambo bazimurikira mitunga, bazikuriramo umuzimu we amuvamo ajya muri zo. Bazijyana mu mucyamu kwa Rugaju bazitemaguriraho, ziba igitambo cya Rugaju, urw'uwo ugararurokoka. Bukeye Gahindiro ajya kwa Rugaju kumusura, asanga amaze koroherwa baraganira. Aramubaza ati ese wari uzize iki? Undi ati ngo nari nzize umuzimu wa mitunga. Arabimutekerereza byose. Birirwaho kwa Rugaju biganirira. Bigejeje ni munsi, Gahindiro baramuherekeza. Bageze ku irembo babona ibisiga byinshi byakoraniye kurya za nka z'ibitambo bakuriyemo umuzimu wa mitunga. Gahindiro abwira Rugaju ati hamagaza umuheto wawe tumashe biriya bisiga. Rugaju ahamagaza umuheto n'imyambi, baforira rimwe bararekera, bombi barahamye. Babona ibisiga bibiri byikunenga ku myambi, biruka batanguranwa kuyishingura. Umwe afata icyo yahamije undi cye. Umuzimu wa mitunga abonye Gahindiro ava muri bya bitambo aramusumira, aramwarika basindikiza intere. Bamugejeje iwe bararagura bati n'umuzimu wa mitunga yanduruye muri bya bitambo yatambirwaga. Bati kandi Rugaju niwe wabimujyanyemo. Iyo abimubwira ntaba yatinyutse kujyayo. Bamuhamya ubugome, nubwo bwamwokamye arinda gutangwa. Nuko Gahindiro arwara igihe arapfa. Umuhungu we Rwogera amaze kwima atanga Rugaju baramwica bahorera se. Kuva ubwo rero hagira abantu bahitanwa n'ishyano rishibuka hamwe, kabone niyo batapfa rumwe ariko intandaro ari imwe. Bakabigereranya n'urwishe ndamutsa na Gahindiro na Rugaju, urigushije akurikira undi, bati nawe yazize agatanda bazimu. Kuzira agatanda bazimu ni ukugusha ishyano rishibuka ku ntandaro y'iry'abandi bagushije. Mwakoze cyane kudukurikira. Njye ndi Jean Claude Mbarushimana. Ibyo ntarabona nabisanzeho ntaragira. Mwe icyo musabwa ni ugukanda subscribe, like na share, ubundi mukajya mubona ibindi biganiro byose tugenda tubategurira.